buri muntu wese yabagaze igihe aburanira yabagaze igihe amaze muri gereza ibyo nibigaragaza yuko abanyarwanda bari bazi yuko hari umukinnyi wa filime ubu mu byo ndimbati yaciyemo hari isomo akuyemo asohoka muri gereza kuko twinjiyemo asohoka muri gereza uzuko abandi bagororwa barize wa yavuze n'uwari uri gusoma imyanzuro araceceka yahise avuze induru jihad wasabye imana abiguhaye uyu munsi mu mutima ubaka kanya wajyanye kumuzana uko nkomeza umutima meze neza sindatuza tutumva nzavuga ko ndwisibiri cyane gato ariko imana ishimwe kuganira n'ukuri kubwe Jewe sina na byinshi navuga gusa narose inshuro eshatu abona bibiye barahari sibyo hari n'uwari ufite ikibazo nawe narabimubwiye inshuro eshatu arabwira ati reka reka izo n'intuza zawe nanasuri ndumva ni uku nariko zitahari sibyo jewe ndi umuntu urota ibintu bikaba ikintu nshimira Imana nuko Imana ibyo narose kandi ndota buri gihe bikaba n'ibi bisohoye niyo mpamvu nazindutse nazindutse muri gitondo saa tatu ndongera ndataha na saa cyenda narimba rero wari karuhawa amina mama nizere kumeze neza yes yuko
cyitwa Kibonke Karabton cyangwa Mugisha bitewe naho umuzi muri filime cyangwa se mu rwenya numwe mu by'imyidagaduro waje kwakira ndimbati mbere na mbere mbere y'uko uza hano wakire gute ifungurwa rya ndimbati nishimye nagiye nanagagarukaho kenshi yuko nifuza yuko yarekurwa cyangwa se icyifuzo cyanjye nk'inshuti yanjye yuko yagaruka mu buzima busanzwe kugira ngo proje afite cyangwa se abanyarwanda bamukunda bakomeze barebe ibihangano bye ngo rero ni umunsi uyu munsi ni umunsi wari ukomeye ariko unoroshye imbere y'Imana wari udukomereye nkatwe abantu ariko Imana yaciye inzira yasohotse turishima urubuga cyangwa se uruganda rwa sinema rurimo abantu benshi abakinnyi ba filime benshi ariko se icyuho cya ndimbati mu gihe yari amaze afunze wakibonaga kirahari cyari gihari ikindi cyanagaragariraga no mu bakunzi ba sinema ubwabo uvuga ngo umuntu utagaragaza icyuho ni umuntu uba udahari ntumenye ko adahari ariko umuntu udahari ariko abantu bakabimenya ko adahari burya aba yateje icyuho iyo aza kuba ari umuntu usanzwe udateje icyuho baba baravuze batari kuse yagiye hanze harya harafunzwe nyine ukabasa nk'aho ari ibintu abantu bibukiye ariko buri muntu wese yabagaze igihe aburanira yabagaze igihe amaze muri gereza ibyo ni ibigaragaza yuko abanyarwanda bari bazi yuko hari umukinnyi wa filime mwaje kumwakira mu buryo busanzwe buri social ariko hari n'uburyo wenda muteganya kumwakira ngo ndavuga wenda bagenzi bawe muhuje umwuga mu buryo kugira ngo yongere yibone mu rubuga rwa sinema ntago twaje hano mu buryo ntago naje hano mpagarariye sinema naje hano nk'inshuti ntago nta yindi protocole yabayeho ngo ni umuturanyi waje aha ni papa sava yaje aha ni oya naje nka Clapton inshuti ye twakoranye ubuzima bwa buri munsi twagiye dukorana proje zitandukanye duhuriyemo akaba ari inshuti yanjye y'umuryango wanjye ubwo rero naje hano mu izina ryanjye nk'umufatanyabikorwa wanjye mu kazi dukorana yaba no mu buzima butari ubwa filime ni inshuti yanjye ubwo rero nicyo naje kumwakira nk'uko kuko ndi i Kigali mbaye ndi kure nari kubabazwa n'uko ntahari ariko ntabwo umuntu twaba turi hano mu mujyi nanjye ntuye muri uyu mujyi umuntu ngo afungurwe ngo nindangiza ngo njyewe njye kugarama mu rugo mbure kuza kumwakira kuko ni umunsi mwiza yitwa Emmy Nyawe ni umunyamakuru w'imyidagaduro imazemo igihe kirekire ndetse by'umwihariko urubanza rwa ndimbati guhera atabwa muri yombi kugeza rusojwe asomewe yuko umucamanza yitegetse agomba kurekurwa nabwo yari ahari Emmy nabwo mu magambo makeya urubanza rwa ndimbati ariko nanjye noneho ndabyanze bikunze ndakubonye umeze neza ya nanjye meze neza fresh mbere na mbere ndashima Imana kubona umugabo nka ndimbati ufite umuryango ufite famiye atashye agiye kugaruka kwita kuri famiye ye icya kabiri nshimamo Imana wenda ari igihe nabivuga wenda abantu bakumvamo iki ubu mu byo ndimbati yaciyemo hari isomo akuyemo abonye inshuti ze abonye abavandimwe be abonye nyine abantu bamwitaho no kuba byonyine nawe uri hano uri inshuti ye turi hano twabiteguye tuje kumwakira nabonye abantu bishimye aho nanicanye na Maitre Bayisabe Irene umugabo navuga ngo yarwanye urugamba yarwanye intambara kabisa byari ibintu byiza yaburanye neza ubundi njyewe cyagiye mu mizi baburana mu mizi yaye na uzabirebe kuri thread naje mvuga ngo ndimbati azataha impamvu ni iyihe uburana yaburanye neza icya kabiri ubushinjacyaha bimenyetse batangaga nawe ntabwo bari bakoze nabo ubwabo ubushakashatsi wenda ngo ese koko hari harimo guhuzagurika ni urubanza nakurikiranye kuva bigitangira kugeza n'uyu munsi ni nanjye wajyanye n'imodoka rwose mwifatira kuri gereza kugeza aha ngaha rero njye ndashima Imana kandi nabonye ko n'abaturage bari bishimye uri umwe mu bantu ba jaro mu itsinda ryateguye kwakira ndimbati nabonye abantu benshi bari basanzwe bakina nawe sinema n'abandi bari mu byidagaduro bitabiriye ubu bwitabire ubufatanyije n'ubwitabire bwari buri mu rukiko mu gihe cy'isomwa ry'urubanza bisobanuye iki kuri wowe ikintu kirimo kibisobanuye icya mbere ni urukundo uko byagenda kose ushobora gukora ikosa abantu bakakuburaminga
ubu ntekereza ibyo bavuze babona cya kiganiro cya Fridaus uyu munsi ndatekereza ko atari byo bavuga kuko nicyo kintu mvuga ngo reka shimira ubutabera bw'u Rwanda hari abantu rimwe na rimwe bajya banenga ubutabera bw'u Rwanda ariko uyu munsi byerekanye ko ubutabera buhari kandi barakora icya kabiri tabone abantu nitugacira abantu rubanza tutarumva icyo amategeko yavuze sibyo tutarumva hari umugabo w'umusesenguzi bamwita ngo Rwema niwe wakundaga kuvuga ngo yari yise Ndimbati ngo gicucu sinza kukano nimba warakabonye ubu si umunsi namwibariza ubu uyu munsi yavuga iki ubu wowe nta kintu kuri Mateo ntacyo bagishuko isaha y'Imana yageze Theo niyo waba wishe umuntu hari ababibona ariko Imana yo ubwayo ishobora kuvuga ati Theo uyu muntu yamwishe kubera ko byagenze gutya kandi ukaba umwere Ndimbati rero nibyo bimubayo ahubwo ngo ikintu cyanangaje asohoka muri gereza kuko twinjiyemo asohoka muri gereza uzi uko abandi bagororwa barize wa mani bararira abagore abagore bari baraho baba bari muri muvoma baravuga ngo Ndimbati waje aho turi ukadusezera uri kumva shimire RCSS nabo badufashije twabavugishije nshimire Jean Paul nkundi neza kabisa merci beaucoup ndamushimiye shimire buri muntu wese kabisa abantu rero barimo hano abakinnyi ba filimi abanyamakuru muri rusange ntago Ndimbataje muri press conference wabonye ko twateguye cake agiye kuyikata tumwakire nk'umuntu ugarutse mu muryango nyarwanda n'ubundi ari awurimo ariko yongeye kugaruka muri freedom yego akoze cyane rero ahubwo se wabyakiriye ute reka uzandikire kubaze mu makuru biravuna wowe ubyakiriye uzandikire mu kiganiro oya buretse nuko rero kamera ubyakiriye ute nabyishimiye cyane na mbere yose akemera gutabwa muri yombi twakoze ubuganiriro byinshi n'abantu bagaragazaga uburyo arengana kandi nawe zingana n'umukameramani wanjye mubwira nti ambwira ati uribuka uburyo umucamanza yasobanuye uburyo ibimenyetso by'abavuko ari ipapirano ati bimeze neza nka cya kiganiro Ingabire Marie Immaculée yaduhaye atubwira ati mfite amakuru ya nyayo ihimamo yuko habeshwe amatariki y'abavuko biriya urakoze cyane icyo kiganiro rero reka sufite platform ikomeye iyi platform yawe ujye uyiha abantu bayikwiriye ujye usohora ibintu wakoreye fact wakoreye n'ibimenyetso izi platform zacu dufite rimwe na rimwe nizitatwima inshuti zizatwicisha ubwacu bye yitwa Norbert ariko mu muzi cyane nka digidigi muri sinema n'umwe mu bantu bakiranye cyane na Ndimbati ndetse abantu benshi cyane bari bakumbuye amasene yabo basetsa cyangwa se asekeje bari kumwe urumwe mu bantu rero hano baje kwakira Ndimbati mbere na mbere inkuru y'ifungurwa rye wayakiriye gute njye nyakire neza nyakire neza ntabwo ntabwo nari ndi ku rukiko ntabwo numvise ukuntu babivuze mu buryo bwo kumurekura ariko numva cyangwa mbona kuri social media zitandukanye yuko Ndimbati bamurekuye numvise ku mutima wanjye neshe ukimubona reka ntarugerega rero namubona nibwo njye nkiza nibwo nkiza nibwo nkiza ndinjiye mpura n'abantu benshi batandukanye barimo gusangira nawe ndagira ngo nanjye ndebe uko bimeze mvugishe numve iki byose muri make sindamubona sene za Ndimbati cyane cyane muri papa sava ego uzitezeho icyungu nyuma y'igihe atagaragara izo message nziza message nziza zubaka igihugu zijya inama zikomeza gutanga isomo ryigisha zikina ibintu byiza nk'uko twari dusanzwe tubirimo ntekereza ko nta miduka zidasanzwe ku buzima bwari busanzwe nigeze naza nka kabiri cyangwa gatatu kuri set muri gukina yego papa sava ntabwo naherukaga Ndimbati agihari ubu mudu yabaga imeze gute kuko ndi kukuntu mudu ikintu gihari twebwe turi abartiste twaricaye tubona ko Ndimbati adahari ni nk'uko ikipe ivunikisha umufana ariko tukicara tuvuga tuti Imana izabikora cyangwa se bizagenda uko ababifite mu nshingano bazabigenza turicara turategereza
umunsi n'uyu nguyu utanze amakuru twese turi kubona twumva nta ntabwo umuntu yigeze ihinduka cyane hari ibintu byahindutse nk'uko abantu babakunda papa Safa bayireba babibonye ariko mu mitima yacu twarice turaho tutireka akazi gakomeze tu ni nk'urugamba nk'urundi aho mwicara muri batanu mwakaraswa bane bagakomeza ndakaraswa batatu bagakomeza ariko twaricaraga iteka papa Safa katubwira ati mureke dukore mureke dukore mwishyira umutima ku umuntu ugiye mwinamukura umutima mwe mureke dukomeze dukore tukomeze dukore kabisa ni icyo kintu twari dufite mudu yari mudu ni nubuye buryo navuga ngo mwamuhamo ikaze kuko abantu bari kumwakira muhi ikaze mu buzima busanzwe abamuhi ikaze ni abashya abamuhi ikaze ni abashya kuri we twebwe ndimbati twari duhari ku mutima no ku mubiri twari duhari mu buryo busharinga ibitekerezo twari duhari mu buryo umwe cyangwa ubundi buriya nigeze kwibwira undi muntu ukoresha urubuga rwa YouTube channel ndamubwira ngo abantu bakunda abagiye kurusha abahari bikankoresha iryo jambo papa Savite karatubwira ati twebwe ntagira umuntu n'umwe ushyiramo imibare myinshi muri ibi bintu utuze ababishinzwe barahari kese irahari ikizavamo twebwe tuzacyakira ku isegonda rya nyuma ku muntu utabanyuma ni ukuvuga ngo aka kanya ntabwo twebwe twicaye tuvuga ngo ibintu byaje ngo bla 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 twari duhari tuzi ko ndimbati ari aho ari tuhaba hari ibyo ndimbati yakoze yari atararangiza tuhaba tuzi n'uko hari ibindi agomba kuza gukora akarangiza muri aka kanya rero reka turebe ikigiye gukurikira nk'uko ngenage nanabivuga kenshi dukomereza aho byari bigeze niba ari cyo kigiye gukurikira nta birenze ofete ni ukuvuga ngo ndimbati amakuru yacu yarayamenyaga amakuru tukayamenya ubuzima bugakomeza nk'ibisanzwe ari inyuma hariya n'abahariya mwiriwe iyi ni celebration ntabwo ari keshi ukuyeho umuryango umugore n'abana keshi bakera n'abantu bari ndimbati yarekuwe ariko buriya hariho amametero bayisanaho buriya ubushinjacyaha buracyafite iminsi 30 yo kujurira icyemezo cy'urukiko si ukurusubiriza si ugusubiza ibintu rudubi ariko ntitunishima abasenga bakomeza basenge bwajurira butajurira nk'uko umucamanza yavuze ko ikirego cy'ubushinjacyaha basanze nta shingiro gifite bishingiye ku byo mwese muzi twizere ko habayeho no kujurira ubutabera yabona nk'uko bikwiye twashimira ubutabera bw'u rwanda ntabwo ndimbati ari kampara ntabwo uri we wa mbere urekuwe n'urukiko si nawe wa nyuma n'ejo hari abo bazakatira hari n'abo basomeye bamwe barabakatira abandi bababere hatagira ngo utekereza ko habayeho umwihariko udasanzwe nk'uyu mugabo ahubwo basanze ibyakekwagaho nta shingiro bifite nk'uko n'ubundi umucamanza ajya abivuga mu buryo bumwe cyangwa ubundi ndimbati nta tekinika ryabayeho mu kurekurwa kwawe ntabwo ari ukuri ndimbati oya basuzumye ikirego cy'ubushinjacyaha basanga ntabwo gifite ishingiro ntabwo twabutera amabuye nabwo bwari mu kazi kabwo nta nubwo ari n'umwanya mwiza wo gukezanya koti imwe cyangwa iyindi ni umwanya wo gushima imana no gusenga kandi ntitugira amahirwe nta nubwo buzajura ubushinjacyaha bushobora kujurira cyangwa ntibujure ikindi urwego rw'igihugu rw'amagereza rcs ubundi abafungwa kuva saa 11 nta muntu uba wemerewe gusohoka muri gereza habayeho imbaraga zijyanye n'amategeko ariko n'imana ndimbati yarisikaga kurara muri gereza akazasohoka ejo ntabwo porosedere ari kuba yishwe ahubwo sisiteme yo mu nkiko yageze muri gereza bitinze bituma asohoka mu masaha 12 n'igice ntabwo bimenyerewe ko umuntu arekurwa saa 12 n'igice nayo ni feva y'imana kandi akazi kacu ni kabi hari umugabo wavuze ngo rimwe ibitenge turabisasa mukabicaho ariko no isi yakwihinduka wa wundi wo gusasiye igitenge ukagira ngo byahindutse tujura kuma ari inshuti yawe ibyabaye byose kari akazi
nta muntu wakoze inkuru yari yo yose ishaka kwicisha ubugana. Narifitiye ubwoba imyaka 25 kurusha imyaka ibiri. Kandi nticyaburarwaga ntabwo gikomeye. Ni iminsi 6. Tariki 24 ni tariki ya. Urumva ntabwo ari ibintu byinshi cyane. Twizere ko uko biri kose ikintu cyose kitubaho kugira ngo kitwigishe. Nimba atashobora kuba hariya hapfuye umurunga w'ubuzima bizagufasha iminsi asigaje kuruta imyaka yariye show hano hanze. Birashoboka ko hari isho utabonye muri gereza atari kuzapfa abonye adaca. Rero nta kintu kitubaho cy'ibyago kitari muri rusange. Muri ubwiza bw'Emera Binaze Limited dufite products zifasha kongera ubushake n'amavangengo, kurangiza vuba, kwikinisha amibe, infection zitandukanye, imitsi n'umuvuduko w'amaraso ndetse n'indwara zo mu nda. Wabariza kuri nimero iri kuri ekara yawe.